Mukiza. Hehe no kongera kujya kuvumba televiziyo. Se kandi? Wayibonye? Se ni igiki? Ordinateur, computer. Hehe no kongera kujya kureba umupira cyangwa se ngo tujye kuvumba amakuru. Nyina ntambara ari yaho. Nyirantambara. Nyirantambara, cyangwa ko ntazagukiza sha. Reba ariko. Nyirana, itonde, ino mashini irahenze. Ntirahenze none? Bako Se ntabwo umuntu ntazagukiza. yanareba? Ubu ntabwo. Iki ni igiki se nawe reba? Iyi ni kompiyuta. Aha reba, urabona utibona? Nawe urabona utireba? Ubu hehe no kongera kujya kureba umuntu. Ahubwo se kawunga aragutumye iri he? Siko amazi yenda gushya. Ariko wowe wabona imari nk'iyi ngiyi ugatekereza ibya kawunga? Inka ya sogokuru. Ntabwo murimo kwibona? Nanjye reba, ndagaragaza, ntabwo mubona? Reka turebe, have rekura. Ni ukuvuga ngo amafaranga Kayikubita hasi kamene. nguhaye yo kugura kawunga uyaguzemo iki? Have. Kompiyuta. Oya, reba, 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 ubu iki ni igiki ubundi? Kompiyuta. Nimba mvuye n'injiji nkayipfunyikira, iyi ngiyi nituyijyana ku isoko ni 200,000, 300 niyo bagomba kuduha. Ariko se cyumba, kankubaza ikintu kidafite umutwe n'ikibuno, ubundi iki ngiki ubahaye angahe? Kuki? Ubahaye angahe? Aya ngaya se ugira ngo ni menshi? Ubwo rero uri Ni ya gushuka mafaranga. mukuru wanjye. Ni ya mafaranga muhaye nanjye kuguramo akawunga 10,000 bingahe, musigayemo 5. Ahubwo mpa 5 nkwereke, kugira ngo ataza bashobora kumubwira agaciro kayo akaza kunteza ingaruka ugasanga turahomba. Iki se kandi? Wowe reka nkubwire cyumba, ahubwo noneho zongeye kuguteza none ahangaha. Oya. Ariko ubona mukuru watarinjije. Ntabwo arinjije, ibyo avuga ni ukuri, ubu udafite umutwe n'ikibuno. Mbese mwebwe ntabwo murimo kwireba? Kwireba se bibi bihuriye hehe? Mbese uragira ngo tubigenze gute none? Ahubwo none fata amabyaro, fata. Amabyi? Imbere. Kompiyuta. Tugende. Kompiyuta. Ubwire ukuntu ngutuma akawungu ukazana ayo by'iyi mashini ntazi ubwoko bwayo. Wihombeye se? Gira tugende. Ngerageza Jewe- rata urumva mu Oya. icyateza urugo Oya. imbere. Reka mugende, mugende umwereke. Nta n'isoni, njyewe ngutuma akawungu ukazana ayo mabyi ngo ni za mashini. Tugende. Uzi ko n'amazi yarahiye? Uhombye Imboga aramenye. zahiye, ngenda guha amafaranga yo kugura akawunga wareze ukajya kweguramo Ariko reka ibikorokoro. mbabwire, ni abantu wakazanye biriya 5 nabyo nkahita mbibona. 5, iki kintu mvange ntakingurishije nkamusubiza amamari ye. Nuko utari ukizi nyine, utazi Umenye agaciro se? kacyo. Wowe umenye iki? Ariko se mukuru, nkawe ko mbona noneho iby'iwanjye byose nta bwenge, nkawe unkurikiye ugiye usiga. Ariko se n'abakurikira Inzira. amafaranga natanze ntabwo hari haya, mu mafaranga atanze ntabwo hari hayanjye. Rata wuzi ubwenge, wazanye ibyo 5 tukayongeraho, ukareba uburyo Urangije ubwenge. tukamusubiza. Ntacyo. Abikora akabizi kajya imboga karitse umutsima koko. Ni akazi kawe, tugende ariko. Nawe wagiye gukinga iriya nzu. Kandi mu mafaranga Riri ubwo atanze hari bufaranga. hayanjye. Riri ubwo bufaranga wasanga na bya byenda byawe ngo nibiki sanze babyikoreye. Ahubwo amazi ushyiremo umunyu, turaje. Umunyu? Umunyu se muranywa amazi arimo umunyu gusa? Nta n'isoni. Ariko ubundi ribagiwe gashuhe ko nari kumubona yagiye hehe? Agera hepfo ku muhanda. Mushiki wese. Agiye gusura mugenzi we. Ubwo noneho wiyibagije ko nakubwiye ko agomba kuza ava muri uru rugo unsabye uburenganzira. Uzuza wuzuritse umwana ngo arakwiye. Waranamubyaye wa mugani, ntabwo nkwiye kumubaza. Ntabwo ugomba kumumbaza kuko biri mu nshingano zawe. Nta kibazo, umwana rwose ugomba kumukurikirana, nta kibazo, ntamugeraho kuko ni uwacu. Ari ebyo, reka tubireke. Mu rugo hakenewe iki? Kwiza hari ikintu dufite. Oya, reba ikintu ushaka kurya. Hirya. Amafaranga mfite ni akangare n'inkinda k'umutima. Yakuye hese kandi. Ah. Rega tuba duhahira henshi. Uvuye kwiba hehe se noneho utajya wiba? Wagurishije se isabune? Ngurisha ya televiziyo ya rupompo nayiboneye umukiriya. Eh? Ntiboneye umukiriya. Ariko iri bageze. Cyumba ati dore ukuntu cyari baye igicucu, azanye 19,000. Byose se? Hey, kiriya kintu. Ntabwo kizi kubara buriya. Neza se. Njye ndamubwira ati fata 5, uku utenye 5, utenye ibi ngibi, uteranye ibi ngibi, utenye, uhita ukuramo ibi 5 n'ibi ngibi. Ati none hasigaye angahe? Ubwo bihita bimucanga, amera nk'igihurihuri, nanjye mba ndumwubitseho. Iranambara atamwifungaye. Oya, cyice. Umva. Sinjye birandeba. Oya, nawe wahemutse. Oya, reka tuve ku by'urugo rwe, ibyo byo guhemuka, ntawe udahemuka. Ariko wahemutse, ubimenye kiriya gipfu koko. Oya, noneho mugenzi wawe mu yareke noneho, kuko ari Oya. ay'amahemu. Oya, Oya, nimba ari ay'amahemu yihorere, ndakwereka aho ndayatsinda. Ariko nkubwire, mbese ibi tutazajya tubivuga? Nta Tujya guhaha. Ahubwo Ibi biba ko turaryama. yaguha 9000. Oya, reka Ngo yaguhaye angahe? Yampaye 19,000. Reka nguhe 19,000, ushobora kuzayogwa uko yashize. Ntacyo bintwaye, zanayo ndafatayo, ubundi byanakuvuye uvura ukigurisha cyane na shyashya rero. Aya ngo akira, ngo amaduka. Amaduka? Ni aya magugu. Ese biriya ari ibipapuro? Oya se kandi ese ntabwo uzi ko asohotse ejo bundi? Nukuze ntaje. Wayabika, wayabika. Wa mugani ndagira n'inyoni zitagukana aziko kuko agatenge ntabamenya amakuru ngo ku muhanda. Wabikisha ugomba kongera akanyama. Uraje ngo nkwigishe se? Urago reka nzaba ari wawibagiwe. Mpereza amafaranga yanjye. Wibagiwe Sha, mpereza amafaranga ubwo yanjye. ni umugozi wibagiwe, reka nkukurebere. Umugozi se? Murandaje. Asore. Umugozi wowe usigaranye. Ntampereza Ari nawe amafaranga usigaye, yanjye. ari nawe N'imigozi usigaye. imigozi ye nashaka ayijyana. Amafaranga. Ko abantu bigize ingetura neza neza, wagira ngo ni imihirimbiri. Byagenze ute? Ariko ufite umugabo wagira ngo ni iki? Buriya ubundi ubona adafite amafuti nk'ay'ingurube. Mpereza ibyawe. Ibiki se? Umfake. Byagenze ute? Ngo? Umfake nabi. Bimeze ute? Oya, kugarutse niyo agatera bikugendekeye bite? Bigendekeye gute? Njyewe ndayigaruye, uzi ko Niyo izo ugaruye? Nyirantambara yagiye kuncamo kabiri. Ahubwo se iyo utagaruye, iyo utayigaruye ngo urabe inkuba ukuntu irakwahuranye. Ese cyumba, reka nkubaze, uranze ubaye ingegera akabombo. Ngegera gute se? Ubundi imashini yavuye mu nzira ikugeraho gute? Ntuzi se umugabo wayizanye? Nayiguhereye he se? Ku izina ry'Imana, nta mashini wampaye nka. Nayiguhereye he wowe? Kunyumvira ra. Uranze ubaye umujura pe. Ariko umujura nyabaki? Naho uri. Njyewe umugabo wawe twumvikanye, tumaze kumvikana yambwira ngo ninze ngo amunyereke imari, ndaza arakinyereka. Amaze kuyinyereka muhereza amafaranga, twumvikana amafaranga, muha 19,000 byo nanjye kugura akawunga y'akanoza. 19 cyangwa ama 9000? Ni nako twayabaza dusanga ni 9. Mwabaza musanga Ariko rero 9. Nyina ntambara yari yampaye amafaranga 19,000, ahubwo sinzi ukuntu nayataye ubwo ngubwo. None se ubwo Cyangwa urumva wabimbaza? Aka nakumira, niriwe ndasharajara inzu yose ndagushaka ngo nirebere amakuru, naho wayibye, wayitwaye. Uyareba kuki? Umuntu yigira ku iterambere, muze muyore mujane. Uyareba kuki? Kuri iriya kompiyuta yacu. Ku izina ry'Imana, none se ni nzima? Bampaye nka supata, ubona naho ngigitembera ku Mwese mugoroba. wavuga, mbwiza ukuri. Nta munsi nayareba, ibya YouTube ndacyabireba, ni kuri kompiyuta. Ahubwo urayishe cyangwa? Oya, noneho Guhoya. hereza uriya mugozi nari nibagiwe, wari wibagiwe kumpa. Nijyane. Uvuye he? Eh? Umugozi se wiki? Wowe uratwiba ngo tuguhe n'umugozi. Ahubwo se muri rudomo uraguteje ibiki? Hasi ubundi nayimuhereye he? Ese Rudomo, urarahira ku izina ry'Imana ko ntawe wampaye? Umva. Wajya ureka ibintu. Ndakakubura izuba rirenga, nta kintu ugeze mvugana nawe. Nta kompiyuta twaguze. Ndakakubura, nta kompiyuta naguranye nawe. Njye nguha amafaranga, none ngo urambwira ngo ibiki n'ibiki. Ariko uyampereye, nari nkumirije ku buryo wampaye amafaranga ntareba. None se wabwiwe n'iki ko ari 9, ko urimo kumbwira ngo unanirwe? Areka, hari igihe n'umuntu ushobora kugucanganya ukigwa 9 n'umuntu yenda kwishyura. Mperuka nishyura umuntu 9000. Igeze ava hano, njye ngiye kumusaka mugore we, kugira ngo ubone ko umugabo waringetura ari inyana y'imbwa y'umujura Ari ingetura y'inyana. None se atari umujura? Weho nawe se Uri umuri kunyita mutaniye he? Ndagusaka. Uri Kandi kunyita ingegera. reka ngusake ngo Noneho nsaka. ngukoze isoni imbere Wowe y'umugore Oya, wawe. no, no, nsaka. Ntabwo Nsaka, nakwita ngaho. ingegera. Nsaka. Oya, nsaka. Wayashyizemo hano mu mufuka. Komero n'abakunje. Ntamfatira telefone, nsaka. Wari kureba nk'igihurihuri, wagira ngo wataye ubwoba, Igihurihuri wataye nyaba. ubwenge. Nsaka, nsaka. Musaka rwose. Nsaka wumva utuje, nsaka. Hose. Oya, ni hose nasake. Ntawakwizera wa mugani. Ntasake. Reka turebe no muri Oya, iki hose gikoni. musake, musake rwose pe. Cyangwa Ntayo mukuremo. rwose, ntayo cyumba, eh. Ewe, nyamaza nayo. Ntayo. Wamuhaye asanga hasi ubundi. Mu kanya none ahangaha. Ntagiye se he? Reka mbabwire rero mwese, mbereke ko nari mu mikino yanyu namwe, mbare kabiri. Mwavuye ahangaha cyangwa mbajyane kwa mudugudu. Oya, mumuhereza ariko. Baguhereza icyo ariko. N'uwo mugozi wenda. Ariko si uwuhe mugozi, cyuma? Amafaranga gusa ubwo. Rudamu, Cyumbati, mbare kabiri mwavuye muri ubu. Ugiye gutuma umugore atujyana mu buyobozi. Ariko se humura he, ubuyobozi se? Ndakubita njyewe. Urabona? Ndavuze ngo mujyane amafaranga. Amafaranga yanjye munanyirukankana n'inkoni yanjye, unyirukankana n'inkoni wa mugore. Abajyana ku Wenda buyobozi. kukubwira Ibintu azabivamo buri munsi, buri munsi, buri munsi. Mwigize ingegera. Uwagurishijwe n'ubu ubundi nta n'isoni. Eh, sawa. Turi kumva hari ukuntu hari Nyine twagiye. Azi iyo mwabiguriye niyo mwabigurishirije mu bigabane. Oya, nawe uramvira mu rugo, uramvira mu rugo. Genda. Nsanga Mujye wapfuye. kubyikemurira nk'abagabo. Nta soni, buri munsi, buri munsi. Twanyagari we, abagabo bo muri iyi minsi nabo bamaze gukabya, barananiranye. Kigali we, nta n'uwamenya ibyayo. Ese ubu none ko nshimye kuvuze gutyo, njye ubwo ni imbere ya nyirantambara ndabigenda. Nyine nawe urasaba imbabazi. Ubwo urabona yabaye isasu, yabaye ivunga. We reba ukuntu wagenda, nanjye nsubireyo inyuma ndebe ko najya kumucubya. Wowe tuzabyumvikanaho, nta kibazo. Ese waretse nkagenda ngahagarara ku muryango, ukayimpereza nawe uze mu idirishya? Uri kumva naruraramo hari wagize ngo ni uwa kera wari uzi. Ubu yabaye ivubi, wagira ngo sinzi urubiko yashatse. Mbura amafaranga, mbura na konti. Wakwivugiye make ahubwo nkabona wirengera ko ngomba kukwereka ukuntu tugomba kubitunganya kandi bikagenda neza. Eh, ariko mbere umugabo. Simbuka ahubwo atagukubita ikintu akakumena umutwe. Nawe uramenye ntuzambere. Wavuze makeya aguhitana. Ndajya hehe noneho kabyara ko nigendera nagekera ntabonye kawunga na kompiyuta sinyibonye? Ngo birabaye, birabaye we, birabaye. Tayari we. We. Rero twumvikane. Wabera. Oya, utangiye guca akenge, icara nkuhe amakuru sha. Kagira umuntu bigenze ute? Ubu nibwo rero utangiye kubona we mukarudomo original. Neza neza. Ahubwo akira zikandagira. Ese we. Oya, ubu rero uri kumva ko nyine ibintu byatangiye guca, sibyo? Ubu tugiye kuza duhora turirimba azayazana, Yesu azayazana, n'ayagiye kure yose azayazana. Shaka abakiriya wowe, shaka abakiriya wowe, ubundi nkwereke ukuntu nzaruhuka. Nanjye mbyinjiremo. Yampaye inka, ahubwo se ntiwabyinjiyemo neza? Tuyabarye bose bose, ibigogi nka biriya. Uyishaka n'abazima. Ntabwo uzatugaruka. Bitugaruka se ute? Akoze ubwenge. Ahubwo uyu munsi ntabwo ndarya ibijumba. Ninde wabirya? Akanyama, agafiriti, nizere ko wagakwiye kuba wahagurutse. Ngende. Simbuka. Ntabwo turajyana se? Oya, ariko usimbuka wowe ndebe. Aherekeje ariko. Ay, tugende. Herekeza mwana. Oya, banza utibagirwe agafuka. None ubundi noneho nkwereke, turaca ku irembo, turaca ku irembo sha. Komera nyirantambara we. Aho papa Gisubi. Yego. Eh. Ndabona imigozi wayibaga. Wa muntu wese biba byankundiye ko. Ku cyumweru ariko murakora, yego. Ariko ibintu mwigize ni ibiki? None se ku cyumweru ntabwo bajya? Barajya. Uri kubizi. Setu. Ugomba gukora ukaruhuka. Oya, ntawe. Ubonye akanya, ufite ubuzima, urakora ukava mu nzira ugasiga. Maze rero nyirantambara, za amahirwe ndanakubona, reka nkubwire, nubwo ari ku cyumweru nakwihanangiriza. Dore mwaziritse ihene zanyu ku masaka yanjye mu kabande, none mwarayonesheje. Mubona nzungukira hehe buriya ko? None se niba narayazonesheje ntabwo yashibutse? Ntazashibuka? Yarashibutse se? Zara yareze irayamara. Yarashibutse se buriya abageze hehe? Ageze hehe? Abageze hehe si baba ibyagombaga kuzamuka n'ubundi si ryo ryazamuka? Niba ryo ryazamutse se, kuri mu mafuti ukaba uri kwihagararaho, urumva birarangira gute? Ha, papa Gisubizo, rwose niba unzindukiye ngo uko nakoze ku cyumweru ugashaka kumfatanya n'iki gitondo, ntabwo byavamo. Ariko waronesheje. Urebye ni njye wari wazihaziritse, ariko nari nzi ko rwose zitaragerana. Ubwo rero icyiza nawe byakubaho uroroye. Reka muri uyu mudugudu turakuzi. Ese munzi kereka rwose arabona ntaciye bugufi, naciye bugufi rwose, nta kibazo rwose. Ndasabye imbabazi, biriya bintu byabaye hariya nawe byakubaho. Eh? Abizi usabye imbabazi arazihabwa. Reka nkwihorere, rusibiye aho ruzanyura. Oya, urakoze, utaha tuzazicunga neza. Tubundi si ukomeza ukabikaza ukareba ko Umugore wigize ishyano muri uyu mudugudu turaza kumushobora ko ahandi ubibona ko mibona amavunja. Aho binitse ibintu gake. Hagarara aho ngaho! Urasimbuka ugasimbukira mu ruzi cyumba. Yego sha, warasha, hagarara cyumba, umeze ute sha? Atazajya ubona suhuzanya n'abasazi. Abasazi? Sasha, ubundi nimba ari ibitabo ugotomera, ubundi wasube bakakuvura ukazaza ukiza. Gusa reka nkubaze ikibazo, uba ngo ntacyo uvugana n'abasazi, ko se uba wabonye umwanya wo kubatira igare? Igare? Igare nyine. Ntabwo byajaguye. Agiye wowe bijagura bijagura. No Bijagura. Kugenda wifatira abantu impande n'impande ngo ndi mudugudu, ndi mudugudu. Yego nyine. Baraguhonyeka. Oya, Ahubwo aho bukeye. Oya, ndibutse, ntabwo nkiri mudugudu sha. Ntabwo nkiri mudugudu. Ureke. Wa mugore nyine wagize niwe ugize gusa, njyewe akazi k'umudugudu narakanze. Ariko reka nkubaze. Meya w'akarere yaranyiginze. Ahubwo wasanga Yaranyiginze. wowe Yego, wari sha. uyobeye abasazi. Abasazi. Urangije uratoroka, wenda ahamye yuko waje utakize akahambere. Ngahambirwa imirunga ku maguru. Ahubwo bureka nkubwire, ubu ngiye guhamagara indera, byange bikunde baze batware umusazi wabo. Umusazi Ubu igitanda wabo. cyawe. Reka nkubwire, banyongeye igarade, urumva nge meya yaranyinginze ngo ariko ngo yambonyemo ubushobozi, arambwira ngo noneho ninyobora akarere. Ndavuga ati wapi, reka wenda mfe kwiyoborera umudugudu, yimina akagari. Ariko ibyo Urumva ni sha? Kanyanga ni tunuri, ni ibitabu utumbagura cyangwa ni ibirogano bakuroze? Ibirogano ibyo kwanza reka tubireke. N'ubundi ishyari, abantu bagira amashyari kubera ko ndi umuyobozi. Ibyo reka tubireke, iby'ubuyobozi n'ibiki, ibyo ntabwo bitureba. Urumva muba mufite n'ishyari. Ahubwo ambo ndakeka ibintu by'ikiriyo n'ibiki byaravuyemo. Urumva wabuze kuma verisoma, sibyo? Nshaka igare ryanjye. Ariko se ntabwo wamenye inkuru y'uko igare Nyirantambo. Ariko se nyine ntambara uramuzanamo iki? Ari he? Itonde nyine Yego. ko ikibazo ari icyanjye nawe, nakubwiye ko Ahubwo kuba wanga ko abijyamo. Nyine nakubwiye ko igare barimo kuryoza kugira ngo Barimo kuryoza? Rihinduke rishya. Oya, rishyashya wapi. Nge ndishaka uko rimeze, iry'ubucya bwawe. Nshaka Kugira igare ngo se ryanjye. unyizere, urashaka iki? Kugira ngo nkwizere, njye reka nkubwire, nta byo kwizera, nta byo Nzarizana ari rishya. Urizana gute ukazana amagaraho? Oya, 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 ndakwemera sha, ndakwemera, oya, ndakubaha. Ugiye kuntuka ibyo byose ntabwo. Erega hari igihe biba bijaguye mwana, hari igihe biba bijaguye. Ahubwo njye reka nkwereke, urumva, kugira ngo umenye ko nanjye mbabaye, urumva? Uzaribona ku cyumweru. Ku cyumweru, cyumweru. Ubwo rizaba ryabaye rishya rwose. Noneho iyindi minsi nazaga ku cy'umukara. Reka nkwereke njyewe, urumva, shaka ikintu gisimbura igare ryawe. Iriya si isuka Wereka nkubwire. Reka nkwereke, njyewe ngiye kujya mu rugo cyangwa mu nzu wawe hose. Waretse se nkaguha ingwate inkoko cyangwa Aha ngaya, aha, yes, ibyo birumvikana, ingwate. Urashaka kuyiha cyangwa njye kuyikuzanira? Oya, reka nigireyo, utanzanira ibintu bidafite agaciro sha. Aho se niho banyura cyane? Ariko cyumba, reka nkubwire, urumva, ntukagire umurakari, naguhaye ibyanjye, urumva, ku neza mwana musaza, sibyo? Kandi ndisubira n'ingwate ntayo. Aha, oya, nyine ntabwo ariyo, ariko ntabwo Igihe uhari nta kibazo. Cyumbati we! Ha, iki se kigiye kumera? Asha, ha, aka gapantaro ahubwo asha. Ha, karabaye. Ubu ibi ni gahunda. Agasafuriya nkajyanye se? Oya! Cyumba, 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 izimbwara. None se Cyumba ajya muri yose se? Cyumba kiwe amere ya nyina se? Ubu turumvikanye mwa Cyumba arashize. Ariko ntacyo, ibi ngibi ambo nzongera ngaruka undi munsi.